Dukomeje. Imana ikura Adamu muri Edeni. Tugiye kureba uburyo Imana yabirukanye muri Edeni bakimara gukora ibyaha, bakimenya kumenya ko bambaye ubusa. Imana yahise iravuga ati: "Mumvire mu isambu, muje guhinga aganyu." Uwiteka Imana iravuga iti: "Dore uyu muntu ahindutse nk'imwe muri twe, nk'imwe yo muri twe, kubyo kumenya icyiza n'ikibi." Okay. Yaravuze iti, yabwiye abamarayika: "Uyu muntu ahindutse nk'imwe yo muri twe kubyo kumenya icyiza n'ikibi." Noneho atarambura.